Uyu mwanya reka nongere ngushimire cyane wowe wiyemeje ko tugiye gutangirana novo nshyashya yiswe Deliver Between. Deliver Between yakunzwe cyane ndetse ikaba yaramamaye mu mashuri ndetse n'ahandi hose, ndetse abantu benshi bakaba bifuzaga kuba banayumva n'urimi rw'ikinyarwanda. Ni kuri wa mwanya w'ubuvanganzo. Reka ngushimire cyane nkubwira ko n'ubundi iyi Deliver Between ifite ibice 26. Ntabwo tuzabikugerezaho urimo tugenda tugezaho agace ku kandi, ariko reka ngusabe gatoya tumanze twinjire. Ese umwanditsi wayo ninde? Tumanze tumusobanukirwe neza urugendo rwe nyine. Uyu ni Ngugi wa Thiongo. Tumanze twumve amateka ye n'inca n'impine mbese ku buzima bwe, hanyuma tuze gutangira igice cya mbere cyangwa se tutangira nyine n'umutwe wa mbere. Tuzaje dukomeza kubagezaho nyine ibice cyangwa se imitwe yose, kuko nyine ifite imice cyangwa se ibice 26. Urakoze cyane rero, reka nguhe ikaze. Ngugi wa Thiongo uyu rero yavukiye Ilimuru ni muri Kenya mu 1938. Ni umwe rero mu banditsi b'intiti bakomeye cyane bo muri Afurika. Ni umwanditsi rero ufite ibi byinshi yagiye yandika nkuko twagiye tubabwira. Hakaba harimo Weep Not, hakaba harimo Child, hakaba harimo A Grain of Wheat, hakaba harimo Homecoming, hakaba harimo Portals of Blood, Devil on the Cross, Matigari, Decolonizing the Mind, Moving the Center, nanone kandi hakaba harimo Writers in Politics and Pen Point, ndetse na Gun Point, ndetse n'indi ya nyuma iyo bise Dream cyangwa se Inzozi. Hanyuma kuri uyu munsi rero iyo tugiye kwibandaho ni Deliver Between, akabiri nayo nyine tugiye gutangiriraho twumva nyine uko byagenze. N'ubundi mu bindi bikorwa bye rero yakoze uyu Ngugi wa Thiongo birimo ibitabo bitandukanye, inkuru ngufi, inyandiko za memwari ndetse n'amakinamico atandukanye. Mu 1977 umwaka yasohoyemo Petals of Blood, ikinamico ya Ngugi Nzarongora uwo nshaka, niko yiswe nyine, yiswe ko Nzarongora uwo nshaka, ikaba yaranditswe n'uyu nyine Ngugi wa Thiongo. Nanone kandi yarakunzwe cyane ndetse yagaragara gamo akarengane k'umuryango wa Kenya. Maze rero mu mwaka urangiye Ngugi arafatwa, nyuma nyine arangije kuyisohora. Umwaka rero wakurikiyeho yaje kuba yafatwa ndetse yarafunzwe umwaka umwe, ndetse afungwa ataburanishijwe. Nanone yafungiye muri gereza ifite umutekano uhambaye cyane, ni ukuvuga ngo iyo gereza irinzwe cyane. Iyo kinamico rero aho yakorewe hashenywe n'abapolisi mu mwaka w'igihumbi 1982. Mu byubahiro byinshi bya Ngugi harimo ibihembo bya Afurika y'Iburasirazuba, harimo igihembo cya mbere cya UNESCO, harimo igihembo cya Rutusi ku buvanganzo, hakazamo nanone igihembo cya Paul Lebison kubera ubuhanzi bwiza, umutimanama wa politiki n'ubunyangamugayo, igihembo cya Zora ni Haston Paul Robinson, igihembo cy'ubuhanzi n'ubumenyi budasanzwe, ndetse n'igihembo cya Von Lom Nicole kubera ubuhanzi bwiza n'uburenganzira bwa muntu uyu muhanzi nyine yaharaniraga. Hakaza kandi n'ikindi gihembo cyihariye cyo muri Afurika, igihembo cya Gwendoline Blockes agatera abaterankunga rero kubera uruhare runini mu buhanzi bw'abirabura bwakunda kugaragara nyine kuri uyu muhanzi, ndetse n'ikindi gihembo mpuzamahanga cya Nonino ku buhinduzi bw'Igitaliyani. N'iki gitabo cye nyine yari yabashije guhindura mu rurimi rw'Igitaliyani. Nanone kandi Ngugi yatanze inyigisho nyinshi z'icyubahiro, harimo n'amasomo ya Robo yo muri 1980.
84 muri kaminuza ya Auckland muri Nouvelle-Zélande ndetse kandi n'amasomo ya Karalendo yo mu 1996 mu Cyongereza muri kaminuza ya Oxford. Nanone kandi uyu muganzi cyangwa se umwanditsi yakiriye umudari wa perezida wa guverinoma y'Ubutaliyani. Kubera iki rero yabonye ni ukubera nyine imbaraga zidahwema cyangwa se zidasanzwe yakunze kwerekana ndetse n'indangagaciro zigaragara mu mico itandukanye ikubiyemo nyine uburambe n'ibyifuzo by'abantu bake cyane ku isi ya Rurema. Uyu mugabo rero kandi akaba yarigishije muri kaminuza nyinshi harimo Nairobi, Amajyaruguru y'Uburengerazuba na Yale. Nanone kandi akaba yariswe Eric Maria Lemarque wo muri kaminuza yaramwise izina nyine yo muri kaminuza ya New York, umwarimu w'indimi kandi none yari umwarimu w'ubuvanganzo ubugereranya n'ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka wa 2003. None Ngugi yatorewe kuba nyine yaba umunyamuryango w'icyubahiro ni mu ishuri rikuru ry'ubuhanzi. Kugeza ubu ngubu rero akaba mu minsi yashize cyangwa se bivugwa akaba umwarimu w'icyongereza n'ubuvanganzo bugereranya nyine muri kaminuza ya California. Ahangaha ni Irvine Uzodina Uwera ni umwanditsi nanone w'igitabo cyatsindiye ibihembo inyamaswa zidafite igihugu kandi ni umwe nanone mu bagranta beza b'Abanyamerika bato b'Abanyamerika. Akaba rero yarigishijwe n'uyu mugabo akaba rero abayibera iragose muri Nigeria ni mu mujyi nyine nanone no mu mujyi wa New York akaba ariho nanone akunda kubarizwa cyane. Reka rero nguhe ikaze n'ubundi ntabwo twari gutangira ngo twumve iyi deliver between tutaramenya neza uyu mugabo ndetse n'urugendo rwe uyu muhanzi utazibagirana mu mateka yaba y'ubuvanganzo muri rusange. Umutwe wa mbere reka tuwutangire kano kanya. Imisozi rero yari ibiri ituranye hamwe, umwe rero nanone ukaba wari Kameno undi nanone ukaba waritwaga mbabarira gatoya cyane hano umanze nkosore. Umusozi umwe ni Kameno undi musozi nanone ukaba waritwaga uyu musozi ukaba waritwaga Makuyu. Hagati yabo rero cyangwa se hagati y'iyo misozi hari ikibaya nanone igusa nanone iki kibaya kikaba cyariswe ikibaya cy'ubuzima. Nyuma rero ya Kameno na Makuyu hari ibindi bibaya byinshi ndetse n'imisozi. Hanyuma rero ngo baryamye nta gahunda ifatika bameze mbese nk'intare nyinshi zisinziriye zitigeze zika anguka bararyamye. Gusa rero ibitotsi binini cyangwa se ibitotsi byinshi byabo mbese bitagira umupaka nibwo rero byose ubundi ngo byaje gutangira. Hanyuma rero uruzi rwanyuze mu kibaya cy'ubuzima icyo kibaya nyine gikikije cyangwa se kiri hagati iyo misozi yombi ingo mbese ngo iyo hatabaho igihuru cyangwa se ibiti by'ishyamba bitwikiriye iyo misozi washoboraga kubona uruzi iyo uhagaze nanone hejuru ya Kameno cyangwa se hejuru ya Makuyu. Noneho rero wagombaga nanone kumanuka ndetse nanone muri icyo gihe ngo ntushobora kuba warabonaga urugero rwose rw'umugezi. Ni ukuvuga ngo umugezi wose ntabwo wari kubona uko wakabaye kandi nanone ngo nta kwihuta kugaragara gukomereza nyine umanuka mu kibaya nk'inzoka. Nanone kandi uruzi kora rwariswe honiya bisobanura gukira cyangwa se kugarura ubuzima. Umugezi wa Honiya rero ntiwigeze wuma na gatoya cyangwa se ntabwo wigeze ukama ahubwo wasangaga ufite ubushake bukomeye bwo kubaho amapfa cyangwa se ikindi gihe cyose amapfa nyine yaba yangiza n'imihindagurikire y'ikirere kandi nanone byarakomeje mu buryo bumwe ndetse ntabwo byihuta cyane nta no gutindiganya abantu
abantu rero barabibonye barishima cyane. Hanyuma niko nyine Honiya yari roho ya Kameno, niko twabyita na Makuyu, yifatinije ndetse nabo. Kandi nanone abantu, inka, inyamaswa zo mu gasozi n'ibiti byose byabujwe cyangwa se byahujwe n'uyu musozi w'ubuzima, uwo musozi nyine kuko nkuko twabibabwiye ko wiswe umusozi w'ubuzima. Rero ngo iyo uhagaze mu kibaya, imisozi yombi yaretse gusinzira, intari hujwe n'isoko rusange y'ubuzima, kuri wa mugezi w'ubuzima nyine tumaze kubabwira haruguru, babaye rero abanzi. Ni ukuvuga ngo abaturanyi cyangwa se abatuye iyo misozi yombi igihe cyarageze baba abanzi. Urashobora rero kubivuga, nta kintu na kimwe gifatika, ahubwo n'ukuntu bahuye nk'abanywanyi babiri biteguraga nyine guhura n'ibibazo by'ubuzima n'urupfu rw'ubuyobozi bw'aka karere konyine. Gusa byatangiye rero kera cyane. Umugabo rero nguko byatangiye ngo umugabo yahagurutse imakuyu, yavuze ko igikuyu na mumbi babanye na murungu berekeza nyine ibukuru we wa gatanga. Nanone kandi yavuze ko kubera iyo kuguma ubuyobozi bwasigaye imakuyu, abantu bose nanone ntibamwemerera cyangwa se ntabwo babashije kumwumva, kubera ko nyine bitari buri gihe yongoreranaga. Avuga ko none igikuyu na mumbi bahageze, nanone bakaba bageze nyine ikameno. Kandi nanone nta musozi muto wakuze mu butaka, kuko n'ubundi ngo bahageze cyangwa se bahagaze mu majyepfo ya Kameno. Murungi yarababwiye ati, rero iki gihugu ndaguhaye mugabo n'umugore ni ibyawe gutegeka, kugeza wowe n'abaza gukomokaho bose iki gihugu n'ubundi uzakiyobora, ndetse n'ibindi bihugu byose bya gikuyu kuva kuri horizon imwe yakira ijuru ijya mu bindi byihishe mu bindi bicu. Ndetse nanone kandi inkuru rero yabereye ikameno muri rusange. Ubukuru rero bwo mu mwuka n'ubuyobozi byari byasigaye aho. Nanone Kameno yari afite amateka meza yo kwerekana iyi nkuru. Nanone gusa igiti cyera cyari kimaze kuva aho gikuye, nanone na mumbi bahagaze, abantu baracyunamiye. Byarashoboraga rero kandi nanone kuboneka ko n'umuntu wese witaye kubara cyangwa se Kameno yataye cyangwa se yabaye intwari, ndetse n'abayobozi kurusha izindi mpande zose zari ziraho cyangwa se zari zihanganye. Nanone kandi mugo wa Kabiro uriya rero mubona nanone ukomeye wa gikuru cyangwa se uriya murwa mubona ukomeye wa gikuru yakivukiyemo muri rusange. Kandi nanone yari amaze gukura anabonye iyerekwa ry'ejo hazaza, kubera ko nyere icyo hari iyo bita ngo divina, kwa kundi iyo umuntu ashobora kuba ari umuhanuzi akaba yerekwa ibizaza. Nanone kandi ibyo ngibyo bikaba ari abantu bake cyane bashobora kuba nyine babyerekwa, ariko nanone abantu bake basebanya kurusha abaturanyi babo ntibari kumusanga, kubera ko ntabwo bari gushaka kumwumva. Bamwitaga rero impembano cyangwa se umugambanyi. Umunsi umwe rero ijoro riba rirageze, igihe abantu bari basinziriye, ubu nuko umusozi urabura. Bidatinze yumvise mu gihugu kiri hakurya inyeri Kiambu Muranga, mu by'ukuri hirya no hino mu gihugu cya gikuyu, urusaku rwinshi bakomeza kuvuga n'ijwi rirenga ubutumwa bwe. Maze nawe arataka ati, rero hazaza abantu bambaye imyenda nk'iyinyugunyugu cyangwa se nk'ibinyugunyugu. Abo yavugaga rero nta bandi, abo bari abazungu cyangwa se hari uwo mupfumu ukomeye kandi cyangwa se Kamiri. Abapfumu rero bayobowe n'abazungu imuranga. Ibi ngibi yabivugaga nyine ko abo bazungu bazaza bambaye ibyera cyangwa se imyenda y'umweru de. Ubupfumu bwe rero n'ubumaji, mbere yuko atsindwa n'abazungu bamwenyura n'impano byari byamuhesheje icyubahiro cyinshi cyane. Nawe rero
nanone byavuzwe ko yavukiye ikameno kimwe na mugombereye yari yarazimeye mu misozi yerekeza mu gihugu kiri hakurya ntiyashoboraga rero nanone kwihanganira ubuzima bugufi bw'imisozi undi nanone wa Chiori umurwanyi ukomeye cyane wari uyoboye umuryango wose kurwanya ikibi cyangwa se abamasayi nanone nk'umusore yari yarishe intare kubera ko nyine yarerekanye ubutwari ubwo nyine yahanganaga n'intare hanyuma akaza kuyica wenyine gusa igihe nanone kandi nawe yapfaga azize umuzungu wazimiye yasize izina rikomeye cyane ikigirwamana cya benshi mu barwanyi bato niryo zina muri rusange yasize nanone kandi imisozi yari yitaruye abantu baho nanone babayeho ubuzima bwabo bwite nta buhanganijwe cyangwa se ntabwo ntawuhungabanijwe n'ibyabaye hanze cyangwa se hirya y'icyo gihugu cyabo muri rusange abagabo rero n'abagore ntacyo batinyaga ukabi ntiyari kuza aho ngaho bazimira rero mu misozi bose barazimira no mu bibaya ndetse nanone n'abandi gikuyu bo muri Nyeri cyangwa Kiyambu ntiyashoboye nyine kubona inzira nziza mu misozi kandi nanone rero igihugu cy'imisozi myinshi cyasigaye cyonyine gusa kidatewe n'ingabo z'umuvurungano ndetse hanze y'icyo gihugu iyi misozi rero kera yari imisozi ibyara umutima ndetse mwiza n'ubugingo bw'igihugu nanone kandi babitse amarozi n'imigenzo y'imiryango yose barayibitse ndetse yera kandi idahwitse nanone abantu babo barishimye bamwe baba nyine undi bamwe baha undi amaraso n'ubushyuhe bwo guseka kwaho rimwe rero na rimwe nanone bararwanaga ariko ibyo bikaba byari hagati yabo kandi nta muntu wo hanze ukeneye kuba yamenya nyine ko hari abo ibyo bari kurwanira nanone kandi ku muntu utazwi cyangwa se batazi bakomezaga kuba nyine batavuga rumwe ndetse bakomeza kuba badahumeka umwuka umwe hanyuma rero kaguti muci nanone gati katika ahangaha ni gati hakango yakomeje cyangwa se bamwise ajeni nanone yari afite uruhu rw'amavuta y'inzu nanone ntabwo arwo gusiga gusa uruhu rw'abantu batazi ahubwo yari amavuta gusa yo kwisiga ku bantu bazi abayobozi b'igihugu barahagurutse rero bahaguruka aho ngaho kubera ko nubwo imisozi yari yitaruye abantu bake rero abantu bake nibo basohotse aba nanone bagize ubutwari bwo kureba ibirenze ibyo bariho ubu mu buzima ndetse n'ubutaha burenze abangabo nibo bise ba divayina babandi baba bafite impano yo kuba bareba ibizaza cyangwa se ibiri imbere ni bake rero batoranijwe boherejwe nanone na murungu kugira ngo bakize abantu mu masaha yabo bari bakeneye cyangwa se mu gihe cyo kubura ubuzima nanone mugo umubona ukomeye wa Chiori umurwanyi w'icyubahiro kamiri umurozi ukomeye nabo babaye abanyamahanga ku misozi nyuma yabo rero uruhu rw'amavuta y'inzu ntirwababereye urw'umugisha kubera ko byari ibya mbere ibyo rero ntabwo byabashije kuba byagira akamaro abo rero n'abantu bafite amaraso n'amagufwa bavugaga nyine ururimi rw'imisozi ibiti byateze amatwi binubira umuyaga biraceceka inyoni n'inyamaswa byose byumvishe kandi byumvikana bucece gusa rero rimwe na rimwe nanone batangaga impundu amashyi y'ishimwe cyangwa se gutontomwa nanone kwa kundi gutontoma nyine ku muntu urakaye.
Ndabizi neza ko gupfa gusobanukirwa iyi novo cyangwa se iyi nyandiko ari ugushyiramo ubwenge cyangwa se kongera kuyisubiramo kenshi, ntabwo n'uyumva rimwe gusuza abasha kumva ibyo byavuzwe cyane cyane, ariko none bizagufasha kuba nyine wagiraho ubusobanuro wenda buhagije kucyo bise nyine cyangwa se kuri novo yiswe Deliver Between. Reka ngushimire cyane wewe wafashe uyu mwanya hafi w'iminota 20 kugira ngo twibanire. N'ubundi rero ubutaha tuzakurikizaho umutwe wa kabiri n'ubundi kuri kuri Deliver Between. Urakoze cyane rero, komeza ugubwe neza, wibanira natwe kuri TV online kuri wa mwanya w'ubuvanganzo.